bazomenye kwitorera atari iryabo. Ngeze ahantu hakomeye, ababishopu bari mukuntera amabuye ngo ndababwira ngo amatorero sa yabo. Ni mwene nde waribyaye, ninde warayigetse mani? Hari n'abaje bavuga ngo hari uwambajije mwerega ngo bungwa hajemo imishinga, ngo iyo hajemo amafaranga ngo namwe abapasitori murarwana ngo murabipfa. Uve, Yesu yabwiye Petero aravuga ngo nzubaka, ntabwo yavuze ngo nzubakisha. Iyo wubakisha utanga amafaranga unda kubaka, siko tubigenza. Iyo wubaka uja kuri shanti ubwawe ukarambika itofari kurindi. Yesu yaravuze ngo nzubaka, ni ukuvuga ngo engineer maître chef ni Yesu. Abapasitori n'ababishope n'amazina ariho ubu ngubu ngo bageze ku bakerubi ndumbazi iyo yavuye. Ayo mazina yose yakubire hamwe, wandike ku envelope wadushizemo nanje ndimo, uvuge ngo aba naba aide kuri shanti. Nyiri shanti ni Kristo. Abavuga rero ngo hari n'abakozi b'Imana ngo babipfa, none si nduru yaba aide wayiva muri kubakisha. Ninde muntu wubakishije akarangiza abaede bataryanye n'uturaporo, abibudusima, abibudusumari, abatinza si ibyo baba muti mubizi. None se nimara kubabwira ngo ndi umuede, ibyo bizabatangaza nimwumva nagize ikibazo. Ahubwo umuede atagize ikibazo wamwirukana, nibwo buzima bwawe. Ariko icyiza niyo umuede yokora amakosa, uwasinya kontra ni ujubaza ngo inyubako zigeze he. Ntabwo umushefu, ntabwo nyiri shantiye, ntabwo udiringa n'abaede, udiringa n'uwo mwakoranye amasezerano. Imana yagiranye isezerano na Kristo, niyo asirasi ufite ku itorero. Ntabwo itorero irindebamo nogira n'amanyanga, uwasinya kontra y'itorero ni Kristo. Ikatubwira ngo nimufe kuniringira. Zaburi zivuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'iki, ngo utabashaka kugira gute. Uko giye bavuze Siyoni tubuzira aho itunganye, tuvuze mo Kigali. Mo Kigali sinabaye mu Rwanda imyaka ya kera cyane, sinde na mukuru. Ico nzi neza kuri Kayibanda mo Kigali yari hari. Ndabeshe leta ngo zihindura umurisho, Habyarimana yimiraho. Ibyo yakoze byose Habyarimana avaho, ngo agende ubuyobozi buhari bwa FPR buraza, mo Kigali gumaho. Bahindura igihugu ngo kibaye icyongereza, mo Kigali ngo muramaze, ntaco bimbwiye. Bahinduye idarapo y'igihugu, mo Kigali ntaco byayibwiye. Ingabo z'u Rwanda zije hanze, mo Kigali ntaco biyibwiye. Abubatse neza barasinabi bagasenyerwa, mo Kigali ntaco biyibwiye. Abakora amanyanga igihugu bagahunga, mo Kigali ntizahunga. Kandi ntibaho ngo gushigikiye leta, ta leta ishigikiye, ta nidashigikiye, ntaco ziyibwiye. Umuntu w'Imana uwiringiye Uwiteka, amafaranga kaza akaba nka mo Kigali ntamuhindura. Ubukane bukaza ni mo Kigali ntibiyihindura. Bakakuvuga neza, ndimuzi ko barutwitse bigeze gusara bagatwika ibiti byose. Na mo Kigali batwitse imisozi, ivyatsi birashe ibindi biramera, iragumiguma hari yigeze ihunga umuriro. Abiringiye Uwiteka ntakija kibahindura, ntakija kibahungabanya, kubera kuko biringiye Uwiteka. Abantu barapfuze mu kwiringira Uwiteka, bakiringira abantu. Ukamwiringira none nejo, ejo bundi ukamubura. Atagusiga agahinduka, siko bimera. Atahinduka ibyo yagufashishaga bigashira. Ibyo turabivuga si general. Haleluya, tena haleluya. Turishimye kubw'uyu mugoroba mwiza, dusubiye kuba imbere y'Imana n'imbere y'abagaragu bayo. Turimo tuganira hejuru y'ubwami bwacu, noneho tuye kubwita ubw'Imana yonyine ubwami bwacu.
twamaze kwiga, twamaze kumva ko mu bwami bw'Imana yakoze iyo bwakabaga kugira ngo ibwimanemo natwe. Imana ishimwe. Iragoragoza aho byagiye bicumbagira, biba ngombwa ko umusaraba ubaho k'ikiguzi gituma mba umwana wo muri ubwo bwami. Imana ishimwe. Reka umusomyi nadufashe dukomereze aho uyu munsi turi buganire ku nzego zigize ubwami bw'Imana. Urwandiko rw'Abefeso igice cya mbere 22, Abefeso 22 ndetse na 23. Kandi yamuhaye gutwara byose, ibishyira munsi y'ibirenge bye, imuha itorero ngo abe umutwe waryo usumba byose, naryo riba umubiri we ushyitse kandi ushyikirwamo na byose. Amen. Ubuhanuzi bwa Ezekiyeli 47 umurongo wa 3. Ubuhanuzi bwa Ezekiyeli ibice 47 umurongo wa 3 tugeze ku wa 5. Uwo muntu agana iburasirazuba, afite umugozi mu ntoki wo kugeresha, agera mikono 1000, anyuza muri ayo mazi, amazi angera mu bugombambari. Arongera agera mikono 1000, anyuza muri ayo mazi, amazi angera mu mavi. Arongera agera mikono 1000, anyuza muri ayo mazi, amazi angera mu rukenyerero. Arongera agera indi mikono 1000, ababaye umugezi ntabasha kwambuka, kuko yarabaye amazi menshi, yakwambukwa n'uzi koga, ari umugezi utambukishwa amaguru. Amen. Haleluya. Haleluya. Hari ubwo umuntu akurikira indirimbo ziri kuririmbwa kumva zigushize mu yindi dimension, wahindura amagambo wari wanditse. Iyo baramye Imana, niba bishobora gutuma n'Imana ihindura ibintu, umuntu rero kubihindura we nta n'uwamugaya. Iyo dusenga Imana yacu isubiza, niko tumaze kuririmba ngo irega Imana dusenga igira gute? Iravuga. Iyo dusenga mbisubiremo, Imana yacu ifite inzira ibihumbi zo gusubiza. Iyo tuma abahanuzi, yatumigiye imwe abamarayika bakaza, uburyo kugezaho igisubizo ni bwinshi. Ariko iyo turamya, aho bitaniye no gusenga, iyo turamya Imana ntije delega, birayinanira ikiyizira. Nta marayika waje baramya, aje bahagurutsa basenze. Ariko iyo baramya, ije ivuga ngo iriya business siyo kwererekanya. Kandi mujamenye niki, tugira amahirwe angana twese yo kuvugana n'Imana. Ndenda gucutsa abantu tubonkore mu macebe y'abandi, bababesha ngo nibo bagira Imana, nawe ugira Imana. Hari abantu bigize abakomisiyoneri, bahera ku mazu bagera ku masambu, none bageze no ku Mana. Akakubwira ko ari ufite Imana, ari uzanyuraho. Umunsi wa mbere twavuze ubwami bw'Imana, turabusobanura. Turavuga ngo ni imitegekere y'Imana muri Kristo Yesu ishaka kwima mu buzima bwawe. Ubwami bw'Imana buba muri mwe. Ubwami bw'Imana kuva ubu twarabivuze tubisubiremo, bukuriho. Nta mpamvu n'imwe. Hari abakristo bakunda gukorera kuri weresi y'abandi. Weresi ndi muyizi? Abato barayizi. Iyo nza n'imigani y'ikinyarwanda ndi mwumvaga. Ariko weresi,
iyo winjiye hari connection nkaha bayishizemo n'udafite mega aba connected, siko bigenda. Warenga centimetero zingaho uvuye kuri weresi y'abandi y'urusengero bikanga. Hari abakristo buzuzwa ari uko abandi bujujwe, bakabyina ari uko babyinnye, yatandukana n'uwo yari connecteho bikaba birarangiye. Ndashaka kukubwira ko ufite uburenganzira ku muyoboro wawe n'Imana. Nta mpamvu zo kuvuga ko unezerwa ari uko uyanezerewe. Nezerwa kuko uri kumwe n'Imana. Mu miyoborere y'ibihugu byacu dufite ministeri baje bita ngo ni y'ubutegetsi bw'igihugu, ntituyizi, na ministere wayo ariho turamuzi n'ibindi n'ibindi. Iyo ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu igira inzego, igenda idecentralize, iramanuka ikasuka imbaraga mu turere, siko bimeze hano mu Rwanda. Uturere tukamanura kuri za mbaraga, bakamanuka bakika mu mirenge. Ese harya siko imirenge ikabyara utugari, utugari tukabyara imidugudu, imidugudu igeze ku masibo. Suko duteye ubwami bw'Imana. Rero turavuga inzego zabwo, ariko cyane zihatswe n'izibiri. Izo zibiri zigaragiye izindi ziza kuba munsi yazo. Itorero nirwo rwego Imana yashize ku isi rusa na ambasade y'ijuru mu isi. Ibyo Imana yenda gukora ibikorera mu itorero ryayo. Abantu rero benda kwigira ukuntu ngo baraja ku mihanda, nibajeyo. Hari ababa ku mihanda nabo ni Abanyarwanda, ariko uburere bwabo ntawuje ubushima. Bita abakristo bo ku mihanda. Ibyo Imana yenda gukora muri iyi si ibinyuza muri institution y'iti torero. Itorero rero turaza kureba inzego zayo zibiri zikoreraho. Kandi itorero ndagira ngo mbabwire ko atari iyi nzu muri kubona, never. Itorero si n'iry'umuntu. Mu nyigisho za Yesu yari afite modile z'uburyo bubiri. Hari amasomo Yesu yendaga gutanga yatangaga mbere y'uko apfa, mbere y'umuzuko. Hari n'amasomo yaje gutanga mu minsi 40 yiyereka abantu. Ariko hagati y'ayo masomo abiri, kimwe nuko muja mubikora benshi barize, mbere y'uko umunyeshuri yimuka muri programme 1 aja muri 2, cyangwa niba ari ishuri mu wa mbere aja mu wa kabiri, apasinga ibizamini. Ntimubyibuka ko ariko bigenda? Niyo waba umuhanga bazi kuzabitsinda, itegeko urabikora. N'uyu niyo yaba ari umuswa bazi ko atazabitsinda, afite uburenganzira kubikora. Bimwe mu bibazo Yesu yabajije abigishwa arangije programme 1 agiye mu ya kabiri. Ikibazo kimwe ni byinshi, ariko ndavugamo nka bitatu nihuta kuko umwanya ari muto sibyo nagendereye, kugira ngo twige amasomo ya mbere y'umuzuko na ya nyuma y'umuzuko. Kuko kugeza ubu hari abacigisha amasomo ya mbere y'umuzuko, turi mu muzuko nyuma yawo. Yabajije abantu arababaza ngo ese harya umwana w'umuntu bamwita ndi? Ese si Matayo hariya mu bice 16 nguko umwana w'umuntu bamwita ndi? Bamwe baturi Yohana, abandi baturi Eliya, abandi baturi umwe mu bahanuzi, abandi. Kandi bose batanguranwaga kuvuga. Tukiri abanyeshuri, umwarimu yarabazaga cyane cyane mukiri muri primaire, n'utuvise ikibazo mwese mukamanika utazi uko yabajije. Bashakaga gusubiza bose kubera iki? Yarababajije ngo abantu bavuga gute. Buri iyo abajije abantu iz'abandi, abantu babona bafite amayinite, babashaka kugusubiza utararangiza phrase. Bishop mumubona gute? Mwosubiza mwotanguranwa gusubiza. Bose bashakaga kuvusubiza kuko yarabajije iby'abandi. Ngo amara arababwira ati okay, iyo ni nyaruhugu, niba banahuzagurika tampi te twabanye. Mwe tubana ageze ku byabo, mwe munitande. Bose amaboko baramanura. Abantu bagira amashusho yo kuvuga iby'abandi, ariko iby'abo barabitinya. Mwe munitande. Petero niwe waje gusubiza. Ngo amara Yesu aho yomubwiye ati congratulation, aramubwira ngo nawe ntiwishime, si ubwenge n'inyama n'amaraso, ngo nihishurirwa rivuye ku Mana. Ejo utazifatira abagenzi bawe ngo waragitsinze.
rero Yesu icyo kibazo yari muri assessment, yarimo ashakisha kubumvisa ko nanabasiga bazomenye kwitorera atari iryabo. Ngeze ahantu hakomeye, ababishopu bari mukuntera amabuye ngo ndababwira ngo amatorero sa yabo ni mwene nde wari byaye, ninde warayigetse mani. Hari n'abaje bavuga ngo hari uwambajije ngo erega ngo bungwa haje ngo imishinga ngo iyo haje ngo amafaranga ngo namwe abapasitori murarwana ngo murabipfa. Uve Yesu yabwiye Petero aravuga ngo nzubaka, ntabwo yavuze ngo nzubakisha. Iyo wubakisha utanga amafaranga undi akubaka, siko tubigenza. Iyo wubaka uja kuri shanti ubwawe ukarambika itofari kurindi. Yesu yaravuze ngo nzubaka, ni ukuvuga ngo enjeniyeri metre chef ni Yesu. Abapasitori n'ababishope n'amazina ariho ubu ngubu ngo bageze ku bakerubi ndumbazi iyo yavuye. Ayo mazina yose yakubire hamwe, wandike ku envelope wadushizemo nanje ndimo, uvuge ngo aba naba aide kuri shanti. Nyiri shanti ni Kristo. Abavuga rero ngo hari n'abakozi b'Imana ngo babipfa, none si nduru yaba aide wayiva muri kubakisha. Nenda muntu wubakishije akarangiza abayede bataryanye n'uturaporo, abibudusima, abibudusumari, abatinze si ibyo baba muti mubizi. None se nimara kubabwira ngo ndi umuede, ibyo bizabatangaza nimwumva nagize ikibazo. Ahubwo umuede atagize ikibazo wamwirukana, nibwo buzima bwawe. Ariko icyiza niyo umuede yokora amakosa, uwasinya kontra ni ujubaza ngo inyubako zigeze he. Ntabwo umushefu, ntabwo nyiri shantiye, ntabwo udiringa n'abaede, udiringa n'uwo mwakoranye amasezerano. Imana yagiranye isezerano na Kristo, niyo assurance ifite ku itorero. Ntabwo itorero irindebamo nogira n'amanyanga, uwasinya kontra y'itorero ni Kristo. Haleluya! Abantu kutamenya amakuru mu bwami bw'Imana aba burimo, hari izo barusha bataburimo. Bigeze kugira akabazo gatoya njewe ubwanje, umuntu umwe arambaza ngo ariko ngo ijambo ry'Imana ngo tubwira ngo nukundo tukubona tukwemera ngo ibibazo ngo urabitekereza iki? Namusubiza ndi Imana impamagara tiyampaye vaccine y'ibigeragezo, tiyampaye urukingo rwo kutageragezwa karurya rw'iseru, tariko yampaye assurance mu bigeragezo. Tituri vaccine mu buryo bigeragezo bidutiye, ariko tugira assurance. Naherutse guhura n'umugabo umwe n'umuloya, sinzi uko yagonganye n'umupolisi, sinamenye uwagize ikosa ariko nsanga bagonganye ukuntu imodoka yangiritse ahantu. Ndamukwega turapfuyeho kanyagwawe, ntiwagonze umupolisi. Burya civilian dutinya polisi, yewe wagonze umupolisi byagenze gute? Ariko nkabona yihagazeho atoya ati sinje wari mu makosa, tese hari umusevire wobura amakosa ku mupolisi. Ati cyane, ati kandi niba ari najuri mu makosa, ati mfite assurance. Tese burya assurance zikora no mu bapolisi. Reka turabati, reka mbabwire ngo tugira assurance y'ubuzima tunyuramo uko bwose kose. Arababaza ngo umwana w'umuntu mumwitande kirabatsinda, ngo buca babaza ikindi kibazo. Ubwo yararangije session ya mbere, ngo bamuzanira umugore bafasha samba nabiteguye kumutera amabuye kandi ngo banayafite. Bariko baza gutanga ikirego ariko n'amabuye bayafite tayari. Ngo ababaza ikibazo baratsindwa. Nasomye commentaire ivuga ngo abatibuye amabuye mbere, ngo umuntu yari ko abanza agatinda akavuga ngo ubwo bibaye agomba guterwa n'umukiranutsi, ati wenda Petero. Ngo yarangiza akabona Petero niwe watibuye irye mbere, yo ati buriya nawe arizi.
abakekwa ko ari bo bakamuteye ba Inosa nabo barayatibuye. Ngo Yesu yendaga kwigisha abigishwa muri cyo. Burya mu kizamini umwarimu abafite icyo yenda kwigisha, yendaga kubabwira ngo mu bwami bw'Imana nimutiga kubabarirana naragiye muzamarana. Ngo buca baha ikindi kibazo, ngo ababembe 10 baraza, kandi ngo 9 ari abanyamahanga, 9 ari bene wabo, umwe ari we munyamahanga. Ngo abakizi bibembe, ngo bashike hari imbere, urya umwe w'umunyamahanga, ngo abari ugaruka gushima. Yesu atese 9 riri hunda ati ntumbaze. Tibaje abigishwa babibona, ngo yabaga arimo babwira ngo ibyo muzakorera abantu naragiye byose ntimuzabatege mwishimwe. Tibaje bashima, ntimuzacika intege ngo ntibacimwe. N'ubu abantu benshi mu mirimo bakunda kuba desi ngo ntibanshimiye, tibanshimiye, ndetse hari abanciye intege. Muza baririmbye duca intege, abashumba bose imbavuga bo nyine urumva njana narababwiye ngo naragiye. Ubundi umushumba we atukwa na nyirinka, agatukwa n'umugenzi witambukira, aturi mu bikiwoka nuko. Nigeze njanda kuvuga ubutumwa, mbona umukobwa umwe wari kuramya. Burya hari umuririmbyi w'imarika mu itorero, wahagera ugahita umubona nubwo utazi izina rye. Aramfasha wa mugani mererwa neza, araririmba. Igihe kigeze ndongera nsubira kuri rya torero, ndamubona tujuru, ndanamuhora ndamubwira ngo Imana ikumpera umugisha, uje uririmba ukampezagira ukampesha umugisha. Mwanije gusubirayo bwa gatatu sinamubona, ariko ngira ngo ndiyateranye, ngo dusohoke umuntu aza kundamutsa, urumva yarazi ko nabyishimiye. Tese byagenze gute mafiya kutaririmba? Aterega atigira hino nkubwire batumva. Ndamwegera ati naretse kuririmba kubera iki? Ati banandikiye ama message ambwira ngo ndi mubi singasubire guhagarara imbere y'abantu. Ati abahungu barandika, ati bandika ari benshi ngo ndi mubi, so ndi umuntu utagomba guhagarara imbere y'abantu. Nahise nkwega igitabo cy'ibyahishuriwe nkunda, kuramya Imana iziramwa n'ibinyabuzima bingahe. Nimubyibuke ibinyabuzima n'ibingahe harya? Biriya binyabizima bine ndabarahiye rwose n'imbere y'Imana nabivuga. Abanyarwanda uko duteye nta wabishakamwe umugeni, ni bibi. Ni bibi pe, twoye kwirengagiza, ni bibi. Bibiliya izivuga ngo bigira amaso imbere n'inyuma. Umukobwa wogira 3 gusa kuri aya 2 akagira irya 3. 3 gusa. Sinzi ko uwo mukobwa yova mu rugo. Ariko byo kunda n'amaso, umugongo n'amaso, ku mavi n'amaso, wohura navyo ahubwo ndi wite mu gihuru nguhunge. Ni bibi timubigira urwenya. Bibiliya ikavuga ngo hari kimwe ngo gisa n'ikimasa, mwega muri mu mujyi timuzi bimasa. Tamubaza ndi mama we, none se wowe ufite imisaya mibi kuri kimasa? Wowe ufite amazuru manini kuruta ikimasa? Wewe akindi ngo kimeze nk'ikizu, muzi inzara z'ikizu. Ufite inzara zihengamye kuruta izikizu muko. Tibara kurenganije. Bibiliya izivuga ngo ibyo binyabuzima usibye kuba bihora muri concert itarangira, ngo niyo Imana ishatse kwideplasa, ngo bija bitega amababa bikayiha lifti, ngo igatambagira isanzure, ngo ihetswe n'ibyo binyabuzima bine. Ubundi nuja kuramya Imana uzusa nuri mu cumba wenyine, nubwo turi hano twese tureba bazunguje imitwe, tureba basetse, tureba bemeye, use naho uri kumwe n'Imana wowe wenyine. Reka twihute kubera amasaha. Turavuga inzego zibiri Imana yashize mu itorero. Urwego rwa mbere n'urwego rw'imirimo, icyo twita ministeri. Revere yadusomeye amagambo meza. Urwego rw'imirimo hariho ministeri 5. Hariho impano zatanzwe na Yesu, hari n'impano zatanzwe n'Imana, hari n'impano zatanzwe na Mwuka Wera. Ibi navyo tuje tubimenya. Hari impano zatanzwe n'Imana, hari impano zatanzwe na Yesu, hari impano zatanzwe na Mwuka Wera. Kurya mukora ibirori, ari ubukwe, ari graduation, ukavuga uti shangazi yanzaniye impano, anko yanzaniye impano, kuze yanzaniye, suko ntibazigwa batandukanye. Impano z'Imana ziza ari karemano, ariko tukagenda tugasanga n'impano z'umwuka sizo mvuga. Izi mpano twita ministeri ni imirimo yatanzwe na Yesu.
bivuga neza ngo bamwe ngo abaha kuba intumwa ze, abandi kuba abahanuzi, abandi kuba ababwiriza ubutumwa bwiza, abandi kuba bungeri, abandi kuba bigisha. Muri iki kintu haba confusion, haba kwitiranya ibintu. Munze kuganira n'abantu cyane mu biganiro ndi sociale rwose, nkunda abantu tujye tuganira mbigiraho byinshi pe. Umuntu yarambajije ngo ese zirarutana gute, ngo mwarimu ngo umuvuga butumwa bwiza n'umushumba n'umuhanuzi bararutana gute? Nanje ndamubaza ntese umupolisi n'umwarimu n'umuganga bararutana gute? Arambwira ati umuganga arabaruta. Ntese umuganga yovura mu gihugu kitarimo umutekano? Ati umupolisi ni ukomeye. Ntese umupolisi yarwara akavurwa nande? Ati umuganga yoba hatagize umwarimu wamwigishije. Yo ati umwarimu arabaruta. None arazunguruka tinguye igisubizo turuta abandi nubihurirana n'ikibazo wowe ufite wowe umushaka. Niba ushaka kuja mu ishuri kwiga uzabaririza hari umwarimu mwiza. Niba ufite impamvu z'umutekano muke uzashaka umupolisi. Umwarimu ntazaza kukubwira imibari bateye amabuye ku nzu ngo bayahagarike. Niba ufite umusonga umwarimu ntazozana imibari ngo ayigusomere n'igisirabise ngo imisonga iceceke, uzakenera muganga. Rero ukomeye cyane ku bandi nuke mu ikibazo ufite uwo munsi. Itorero nirigira muri plane gutumiza umuntu wo kuja kuvuga ubutumwa, ntabwo abahanuzi muzicare muceceke. Ntidukeneye abahanurira amahanga, dukeneye ujana ubutumwa bwiza, dukeneye intumwa igenda kandi ubutumwa bukaba ubutumwa bwiza. Hari amakuru meza n'ubutumwa bwiza. Umuntu wabonye akazi ni amakuru meza ariko si ubutumwa bwiza. Umuntu wavuye mu bukoda kubaka inzu ni amakuru meza, Imana ishimwe, ariko si ubutumwa bwiza. Umuntu wabyaye ni amakuru meza ariko si ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana ni ubutumwa buvuga imbaraga zikubiye mu musaraba, imbaraga zija zihindura umusaraba ugahinduka nka forex uyinjizamo amanyarwanda bakaguha amadolari, winjiza amadolari ugasohokana amanyarwanda. Umusaraba winjiranamo intege nke ugasohokana imbaraga. Ukinjira uri umujura ugasohoka uri umuhanuzi, ukinjira uri indaya ugasohoka uri apotre, ukinjira uri ruhabwa ugasohoka uri imfura. Umusaraba nayo makuru meza ubamo ni forex. Kinjira mutagira izina ugasohoka n'izina abamarayika bifuza. Ngubwo ubutumwa bwiza bw'Imana. Ubutumwa bwiza bw'Imana ni ubutumwa bukangurira abantu kwiyeza, bakihana bakava mu byaha kugira ngo dukiranuke na Databuja wera, tugire igikebetse. Ubutumwa bwiza bw'Imana ni ubutumwa bwibutsa abantu ko Yesu Kristo ari hafi kuza, tukitegura nk'uko umugeni aje yitegura, tugasubira mu byo dukora, tukireba, tukiyoza, tukitunganya, kandi umunsi ku wundi tukamunyoterwa. Ejo narababwiye ngo umuntu wabonye Imana kimwe mu bimenyetso ahora n'inyota yo gushaka Imana. Nta muntu wabonye Imana ngo avuge ngo I'm satisfied, ndanyuzwe, ndayibonye. Uwo ntiyayibonye, yabonye igicucu. Ariko wabonye Imana akayibona ugira ngo yarasaze, aba yumva yakomeza, aba yumva yagenda. Niyo mumutangiriye ajame n'izitiro, ajame n'ibikuta, akavuga ngo ndiko ndaka. Uwabonye Imana imutera kwishaka. Nimba ari mu buryo bwo gusenga, gusenga hari wabivuze neza, burya ibanga ryo gusenga ni ugusenga mu ibanga. Ibanga ryo gusenga ni ugusenga mu ibanga. Buriya gusenga ni departement igira abakiriya bake. Ibyo twita amasengesho ni amateraniro, ariko gusenga Imana igahagarara ikavuga ngo nimube muretse, ndabizi ko mu ndamya mwaba marayika mwe, hariho ijwi mpaye numva, hariho umugore, hariho umugabo, hariho dosiye, habaho gusenga. Mu itorero rero Imana yashizeho izi nzego, ishyiraho iyi mirimo
hari ubwo abantu bayihunga bakiremera iyindi. Umugabo umwe yaravuze ngo nta byago bingana no gukora ibitari umukoro, akaba ari byo utunganya ibyo Imana itadutumye. Iyo abantu bananiwe gukora icyo Imana ibasaba, biremera ibyabo, bashyiraho triplex zabo, akaba arizo bita amashambure, bakavuga ngo naniwe ikireka nkora iki. Imana indema icyo nshakaho, ntabwo noyijijisha ngo cananiye ndashaka gukora ikindi. Imuruzi uramucuranza uri hariya, ni umukozi w'Imana, aje kuzanwa n'abashumba n'ababishinzwe, sinza bamuzanye, baravuganye, baranamusengera, baramubona afite umurimo w'Imana hayakora. Ku cyumweru twije tukamubura tuje gusenga, akuririza imodoka zanyu zose akazoza akazikorera isuku n'amaretrovizeri, abakiye bati mbega imodoka zikorewe amasuku, aba yakoze ibitari umukoro we. Ntabwo twamuhemba twebwe rwose iwacu, nta nubwo twamushimira, yakoze ibyo adashinzwe. Hari igihe duhunga ibyo dushinzwe tukaja gukora ibyo dushoboye, kandi wenda atari ibyo Imana idushakaho. Ibi bintu uje wibaza utese Imana yampamagariye. Reka twihute dutambuka. Urwego rwa kabiri dutinda ruri mu itorero, ni narwo rurimo amasomo nyirizina. N'urwego nise ngo ni igihagararo cyo mu mwuka, igihagararo cyo mu buryo bw'umwuka. Ezekiyeli yeretswe ibintu bamaze kudusomera, abona inzego enye. Kandi turagerageza kuzivuga twitonze, nidushaka tuzihagararireho. Urwego rwa mbere ngo yabonye umuntu aja mu mazi, ngo bagera imikono 1000, aragenda ngo agera mu mazi bita mu Bugombambari. Mu Bugombambari sari hepfo. Ayo mazi abantu babaye ku bivu biga koga cyangwa kuroba, hari ahantu utarinjira mu mazi menshi abana bose bakinira. Abanyarwanda baje bahita ngo ni mu Rwimbwa, ni mu Rwimbwa, nta mugabo wahogera. Kandi aho mu Rwimbwa kuhava biroroshe, umwana hiruka nk'uri ku musozi, babakina amazi banayaterana, ni mu Bugombambari. Aha hantu rero mu Bugombambari ni igihe umwana bavutse, kandi umwana iyo avutse turagerageza kubivuga no mu ngo zacu. Hari Kinyarwanda baza bakoresha gikakaye ariko cukuri, bakavuga ngo umwana ngo ni igisekera mwanzi. Timuzi iyo icyo gihe ni ukuvuga ngo icyo gihe umwana tazi gipfa n'igikira, tazi ibihugu birwana, tazi byabaye, tazi byiriweho. Nuwazana igiti ugiye kukimukubita agutegera amaboko agaseka, n'umwanzi aramusekera. Aha rero abana bakivuka mu gakiza n'ibyana bitera n'imbabazi. Niyo cyakwihirika uravuga uti none se ukurikije ibyo avuyemo ahubwo wanamuhemba. Ibi byana rero niti byana bikivuka kugira ngo ubifatire tibisabye imbaraga. Narababwiye ngo umwana ntibisaba izahabu n'ifeza, tibisabye kumuha amahembe y'inzovu, umuha igice c'umuneke, ukaba ante, ukaba mutagiraho muhuriye, akagukurikira akagukunda. Abana rero bakivuka mu mwuka nibo dufite benshi. Ubu dufite tode natality zamutse, nabo birirwa biruka mu nsengero, nabo ikintu cyose arakubwira ngo cyamufashije. Nta kitaza gifasha umwana, atora n'igitaka kakirya kikamufasha, yafata igitaka gapfunda mu kanwa kati bimeze neza. Abo ngabo nabo. Ariko iyo tugize umugisha tukababona, si kimwe no kutabagira, dufite inshingano kubarera. Imana ishimwe cyane. Aba bana rero barangwa n'urusaku. Uzarebe inzirimo nk'utwana dutatu tw'indahekana duto, turaganira ukagira ngo akagari kose kateranye mu rugo. Baravuga kandi bo ntawukeneye kumva uwundi. Ikiganiro cyabo ndikirordone, nuko niko baba bimereye. Abana bakivuka nuko niko uzabumva uzababona, ariko urwo rwego ni point de départ. Iyo uvuye muri abo
w'imana rero urazamuka ngo agera mu mazi ya kabiri agera mu mavi. Amazi agera mu mavi bayagereranya n'umwana wiga école primaire. Umwana wiga école primaire urumva rero abamaze gukura gahoro. Urya wa mbere twavuze ko mu bugombambari ari ka gardienne. Iyo twakire Kristo nk'umwami tuba tuvutse mu bwami, maze hagatangira intambwe yo kugenda turerwa. Barangwa no gusakuza barya ba mbere, bahora mu nzozi n'amayerekwa, bemera iciswe ko kivuzwe n'Imana cyose ntibashishoza, bakunda impaka n'amatiku, hazamwo n'udushyari. Uzabareba abana agashobora kuzira kakirirwa katariye ngo banywesheje igikombe cye kandi ibikombe birasa, kakivumbura. Nuko niko bamera. Turabona abakristo bavuga ngo ku cyumweru ngo naciye iruhande ngo rwa pasiteri ngo ntiyandamutse, ngo bishop ntiyandamukije, ngo sinzasubirayo. Ubwo bishop yari mu bindi ntiyanakubonye, ariko Imana yarakubonye. Imana yarakubonye kandi Imana yaruta bishop. Ngo nakoze ibi bintu, ngo perezida wa korari ngo ntiyagira gutya, ngo nzava. Ese uzava mu korari genda. Erega n'ubundi nitwe tugowe, mugira ngo n'Imana igowe se? Nitwe twaje ku Mana tugowe, si Imana igowe. Ubwo ari twe tugowe rero, uja ku buyobozi bw'akagari ukirirwa wicaye urinze gitifu. Ntabwo ari ukurinda, ni wowe ufite ikibazo. Iyo tugeze rero mu rwego rwo mu mavi, aha n'aba adolescents spirituels, ils sont difficiles à gérer. Aba adolescents spirituels, kurya aba adolescents bameze mu miryango yacu, abafite ingimbi. Umuhungu jumubwire tutahe saa 4 ndaza saa 5. Wavuga uti basireka nemere saa 5 ubwo weme ndaza saa 6. Muri maka bashaka kukubwira ngo nubwo uri papa, ahandi singira umwana amaze kuba umugabo. Umukobwa bakubwiye ngo mama usibye kundusha umugabo ari wo papa, naje mbonye umugabo nabyara singira umwana wo gufata. Nuko bigoye. Abana bari muri adolescence spirituelle bahora mu ntambara n'abashumba no mwitorero. N'abantu batavugirwamo kubera iki? Bagira impano. Icoco bagira impano. Ariko baje banabyara, ariko ntuzababaze kurera. Barimo bafiyemere n'abagarisopere. Ingimbi santi zibyara ntimubizi. Sibo bahora batabana muri za kaneva. Nizo zirya ministeri muja mubona kenshi ngo ministeri yakiraririmba ngo abantu bagakizwa ari 30 nyuma y'icumweru ukabura numwe. Baravyara nta ne Cesarienne bakorera. Aho banyuze baba bavyaye. Bati twari mwivuga butumwa pastor hakishijwe abantu 10. None se mwakurikiye nyuma y'ukwezi hari bangahe? Bati nta numwe. N'abafiyemere baravyaragura ariko ntibarera, ntibashobora no kororoka. Kubera izo mpano zimwe bihariye bagira orgueil. Nijwe mfite pastor ntarigira, n'icyongereza ngira, kandi bahora muri deliverance zitarangira. Bagira intambara n'abadayimoni n'ibikange. Umuntu uja kurya no kwisahani ye ngo irimwe abadayimoni, umuceri yatekewe na nyina aturimwe abadayimoni. Bahora muri deliverance itarangira. Dayimoni jambo ngo turasengera ibi biryo ngo byakorewe mu isi yanduye. Aho wowe ubiririye mu yihe? Si yindi yanduye. Wowe utuye mu yihe? Si yindi yanduye. Turahahira mu ijuru tukiri ku isi. Bahora muri deliverance nibyo babamo. Ariko icyo nenda kukubwira, uru rwego iyo baruriho bakabona encadrement, bavamwe abakozi b'Imana beza. Barangwa no kurwana n'abadayimoni bisome. Bagira orgueil spirituel. Bagira imisemburo ibyara ariko ntibarera. Begamira Yesu n'abantu. Batumwa mu babo gusa. Tuzabakorwe ngo babwire ngo baje mu bapagani. Baja mu babo gusa. Tuzaririmba mu bo duhuje ururimi. Tuzaririmba mu bo tubyumva kimwe. Tuzaririmba mu bo dutera haleluya bakaduha amina. Tuzabwira abo Yesu tuvuga ko yazutse bati turabizi. Ariko kubabwira uzabagisha impaka, ntuzabatume mu mahanga. Baracyari abana bato. Ngo yongera gupima agera mu mazi ari mu rukenyerero. Aha bahagereranya n'ishuri rya secondaire. Mu rukenyerero abantu babaye ku nzuzi utazi koga.
iyo ugeze mu rukenyerero ntabwo wakwiruka nko uri muri amazi yo mu bugombambari, uba ugenda wibungenga. Ntabaje barwanira mu mazi yo mu rukenyerero, urankubita kandi nta equilibre ufite, uba uhagaze ukumva uri muraye. Aho ngaho uba ugeze mu rwego rw'umwuka, amahane yagiye agabanuka, ibintu birimo birabareduye. Kubera iki? Uri mu mbaraga zigufite zidapfa kukurekura. Buri hari urwego uzugeramo ugasa naho Imana yagushizemo speed governor, cyacuma gifata imodoka ntivuduka uko ishaka, wagira ngo reagise speed governor ikagufata. Hari imbaraga y'Imana izigufrena. Ubundi umuntu yashaka kuvuga ukaba wamututse, ukumva biriko biranga. Iki kindi ugeze muri uru rwego njabikombara n'ikindi gihe cyiza cyitwa igihe cyo gusama. Iyo uje gukizwa gusaba umwuka w'Imana, biriya byanditse ngo Imana izabaha umwuka kiri kuri iki. Abamama barabyumva kurusha abapapa, usibye ko natwe tubizi. Iyo umumama atwite nta gynecology irakorwa, nta mugenicologue urabimenya. Rimwe na rimwe n'umugabo watabizi agira ibimenyetso, niwe uje ubyumva mbere y'abandi bose. Ashobora kubigira ibanga ariko hari uko yiyumva. Hari nibiza kugaragara noneho n'abandi bakabibona. Iyo umumama atwite aba umusirimu ku ruhe rwego, genda n'agacupa genda acira. Si uko bija bigenda? Ndabeshe cyangwa n'ukuri? Aka gacupa si ubuhoro, ikiri inyuma y'aka gacupa. Iyo umukristo yasamye umwuka agenda yatura, icyo yatekereje akatura, icyo yavuze akatura, icyo bazi yatura. Umwuka wo kwatura ni ikimenyetso cy'uko ufite umusamo w'umwuka w'Imana. Akukaciyemo kakurimo, umwuka w'Imana yakugezemo. Nicyo cyagihuza wihana n'ibyo batabonye, n'ibyo badateze kuzakubaza, ugasanga biri uko byagenze. Uri kumwe nabo utinya nabo udatinya, ndi wita ku ngaruka, usanga uri mugenda watura. Ikigize kabiri amaze gusama, hari ibyo bita guhugwa. Abamama barabizi, akanga ibintu kandi kenshi yanga ibintu abandi babona ari by'agaciro. Niba yakundaga n'akanyama cyangwa agatoki, yasigara akabona akaruka atarakarya. Siko bije bigenda? Iyo umuntu atwite ahugwa ibyo abandi bakunda sometimes, ukabona ibyo arimo abandi, ibyo abandi barimo we ntabirimo. Amateraniro yabagiye kuba ukabona yarambiwe, abandi bakavuga ngo Reyo izakira, ariko ibirenge bya Reyo bizarangira ryari? Reyo twamenye ubwenge ikina, izahora ikina, tuzasenga Reyo itagikina. Ibyo abandi bari guha agaciro ukabona byabatwaye, warabihugwa iyo afite uwo musamo w'umwuka. Ahubwo agakunda akarara, akarya ibyo abandi batarya. Abandi bavuga ngo hari iki kintu kigezweho, nawe akavuga ngo ngiye gusoma inzandiko za Pawulo. Pawulo wandi, burya hari coincidence, hari ibintu. Reka mbaho ubuhamya. Mu bihumbi 1999 tuja kwinjira mu bihumbi 2000, nigeze nja gutarama hariya mu mujyi. Ndatarama, hari ahantu bari bafite igitaramo, ngo haje kuba saa 5, tereka ntahe ngende nje ku ishuri. Naraha murikiye hariya murikiye murahaza. Uwo munsi sinzawibagirwa, niho nabonye kundi Imana izipanga ibintu utabizi. Ngo nje kwigira aha kwa Rubangura, nzamutse ngenda n'amaguru rwose, nta modoka zari zikigenda ayo masaha. Ngo nje kureba nsanga udufaranga nari mfite twatike sinamenye uwo dushogoye, badutwaye. Nawe wibaze saa 5, zarika saa 5 n'igiki, nukuri mburirwa uburyo. Ariko ngira ngo harimo sinzi nimba, sinzi uko mbyita, kuko nashoboraga gufata moto nkagera mu kigo nkayabona, ariko sinzi uko mbyita. Tubwo reka ngende n'amaguru. Ibaze kuva mu mujyi n'amaguru nguje kiye saa 5 z'ijoro. Nigiye imbere mu gitaramo hari indirimbo yari igezweho baririmbye ngo Stefano yapfuye urupfu rubi.
Stefano yapfuye urupfu rubi. Noneho ndimanukira hariya hari akarompwe ndi muri mudu nyine. Stefano yapfuye urupfu rubi. Mbona haje akamodoka gashaje ka double cabine. Naho akamodoka n'ak'umugabo witwa Etienne niwe Steven niwe Stefano kubabyumva. Ntabwo muzi sinakazi sinarebye na plaque. Ndaje gatwawe n'umushoferi we. Nawe ngo aje guhaca ngo yumva nahamagaye Stefano agira ngo bamwitiranije na boss we. Mbona arahagaze. Mbanza no gutinya ndetse iyi modoka. Ati waje sindaje. Ati bite byawe. Tisawa ati njira. Aturaje hehe. Tindaje kiyo. Twiga imbere hata makuru. Ati ndoya sinkuzi. Ati none se ati Stefano atumuzi. Timu byakozwe n'indumwa. Navuze aho muzi naho nari muzi nyine nari naramusomye amakuru. Timu byako araseka atabarokore mutera urwenya. Ati ndavuga boss. Tinyiri wonye neze mu byakozwe n'indumwa. Ati mu byakozwe n'indumwa no kuvuga uti ndi harya bamuteye amabuye wende uwazi. Bamutera amabuye. Atariko wa mugabo uraganira. Ati tugendere kandi umva ati byanyuza abarokore. None se wowe uvuye. Ati njewe nyine ati ndi umushoferi wa Steven. Steven uhese ati Steven nyine boss. Uragenda angeza kuri kiyi nuko sinamenye yo yakomereje. Imana igira ukwizi yaraje ibintu timukigore Imana igira ukwizi yaraje ibintu yonyine. Amazi yo mu rukenyerero n'amazi abantu baje bahagararamo tibamuvinga uko bishakiye. Tibavuga uko bashatse, tibakora uko bashatse. Buri icyaha giterwa mu bantu cyatewe nka grenade. Timuzi ko cyari cyo cyazanye urupfu. Ayo makuru arutayazi. Ariko uburyo yisha abantu. Icyaha cyisha abantu nka grenade. Uwabara umusirikare hayabyumva cyangwa uwabonye grenade ukwiza yica abantu. Grenade bayitera mu bantu nka 20 hagapfa wenda nka 5 cyangwa 10 n'urugero ntanze. Abasigaye ntawiza yica urupfu ko yisha uwundi. Umwe kamuca ukuguru undi amaguru yombi akaba mazima agacika ukuboko. Undi amaguru yombi n'amaboko akaba mazima mashwari kagenda. Sikwijigira. Undi mashware zose nizima kandi mwari hamwe ijisho rikavamo. Grenade iza yica mu buryo butandukanye. Ngoko kwicyaha cyaguye mu bantu. Ngo gishike bamwe kibica ururimi. Indimi zabo aho kuvuga ukuri yo marakana tariye. Nukuvuga ngo we ni kinyoma n'inkababyara. Ajabesha akabesha ibifite inyungu n'ibitayifite umuntu nimbata y'ikinyoma. Udakagenda akabimbata yo kwiba agakorakora hari n'uzugera urwego akibashira n'abandi atanabikoresha. Ariko ho guca ku kintu Satani zayica nabi. Ndibuka umusore yigeze ambwira ati pastor ati ngira gahinda. Ndamwegera nti mbabarira ukambwira. Ati nigeze kuba umuntu w'intege nke. Ati mu byaha nakoze ni kimwe cyari cyarangoye. Ati najaga niba. Sinobona n'ikaramu umuntu yarambitse. Ati kandi bimwe navyibaga mbifite. Atariko kuvuga ngo sinomena inzu. Atariko ko nabonye nkagira Imana nyirakwa akaba guhumiriza cyanga atakoko narakararanaga. Hati bukenda haguruka mu rusengero mbwira umushumba kuri biro aransengera gera no mu rusengero mpa tanga ubuhamya bamwe batanabizi. Atari kwikemba baje kugeza ubu. Hata abantu ntibanizera. Ndacabona nubundi abantu batanizera. Ndamubwira nti Imana yarakwizeye abantu bashobora gutinda. Tari kwa vekileta. Tese ubwije ukuri umaze igihe kingana gute wararetse kwiba. Hata amayinga 2. Yo! Ibyumweru 2. Tinibike nanje sindakwizera. None se ubundi uciba bwo mu byumweru 2 byose wabaga ubonye icyo utora. Tinimba ari 2 rwose urabarenganya. Imana yarakubabariye ariko uracyafite urugendo. Ibyumweru 2 nibikeya kugira ngo bemere ko waretse kwiba. Satani urupfu ibyaha byica nka grenade. Bamwe bacitse amaguru, abandi nabo kubesha, abandi nabo guteranya, abandi nabo gusebanya, abandi banga. Wari wabona umuntu uvuga ngo yanga umuntu atazi ngo sindamubona ariko ndamwanga. Nguko kwicyaha cyagiye kitwica uburyo urubozo. Hanyuma rero batabimenye akihagarara ngo njewe ngo sinobesha.
niba utobesha ariko yaragushizemo ishyari, nanje uriya nawe warabesha ariko ntashyaragira. Twese se akajoriti ndi kangana n'akandi. Wacika ukuguru kanirataho ngo nje mfite ijisho rimwe nawe akagura ari kamwe, twembi ninde muzima? Icyaha ntawe kiza kibabarira, ntawe kiza kireba neza. Nyuma ngo aza gupima agera ku mazi yo ku rwego ngo yakwambukwa nuzikoga. Ahantu ndahakunda. Abagabo bageze bene aha tuzavuga bamwe ku munsi w'ejo. Ni abagabo baba muri sekirite y'Imana. Umve kizaba kubwira bimwe mu bibaranga. Ni abagabo b'Imana baje bashishoza badapfa guhubuka. Nta makuru wo mubwira ngo agendere mu kigare, bafite sagesse yo gushishoza. Icya kabiri, biha agaciro nk'abakozi b'Imana muri circonstances zose. Iyo sonza nti wo bimenya, iyo burara nti wo bimenya, yababaye nti wo bimenya. Ni umugabo uzi kumetriza situation uko imeze kose. Imana ishimwe cyane. Aba bagabo kuri uru rwego bakemuza ibibazo byose bahura nabyo n'ijambo ry'Imana no gusenga. Bari macuwa. Aba bagabo bambikwa imbaraga z'umwuka wera nka uniform y'isezerano rishya. Uniform ni ukuvuga ngo igihe cyose baba bambaye imbaraga z'Imana, baba bameze neza. Birukanisha abadayimoni itegeko. Bene uyu mugabo ashobora kunesha kamere bitamuvunye. Iyo babatutse babasebya ntibibaca intege. Ni abantu bari ku rwego Yesu yari ariho, bamutuka bamugira gute barabisuzugura. Ubwoba bw'urupfu burabahunga. Mu byo bakora byose bashaka icubahiro cy'Imana. Ariko muri iki gihe muzi ko abantu benshi bashaka icubahiro cyabo. Icubahiro cy'Imana muzi ko twakiguranye cyacu kenshi. Bashaka icubahiro cy'Imana. Batanga imbabazi bitabavunye kuko bazihawe. Bene abantu ubona murabafite mu itorero bwana Revera, bashobora gukora imirimo itatu. N'abajyanama advisors, n'abakoca abatoza, n'abamentas abajyanama. Iyo ubonye bene uyu uri umusore wakiriye agakiza uri umumama, ngaba abantu bo kwegerwa bakakugirira umumaro. Imana ishimwe cyane. Yesu hari igihe yatumaga abigishwa akababwira ngo mugende mugarukire muri bene wanyu. Matayo 10:5. Ntimurenge bene wanyu. Ni ukuvuga ngo bari bakiri ku rwego badashobora kuja mu mahanga. Hakaba n'urwego bambikwa imbaraga akababwira ngo maze kubaha imbaraga nimugende muje mu mahanga. Amahanga yavugaga si ugusohoka u Rwanda. Amahanga ashobora kuba no mu mudugudu wanyu. Nukwegera wa muntu w'umuate, wa muhakanyi, wa muntu uzobwira akagutuka, wa muntu utagukomera amashyi, uwo ni umunyamahanga kuri wewe. Ntabwo iyo bavuga ngo muje mu mahanga ari ugushaka amaviza ngo Amerika n'ahandi. Hashobora kuba ari n'uwo mu muryango wanyu ari umunyamahanga. Imana ishimwe cyane. Imana yaduhaye amahirwe angana. Erega no kuremwa kwacu turangana. Njyewe na papa twaremewe rimwe, na sogokuru twaremewe rimwe. Le preuve igihamya. Iyo senga Imana, data yarapfuye ariko yaje akavuga ngo Mana data. Twicaranye nanje kavuga ngo Mana data. Sinigeze avuga ngo Mana sogokuru. Ubundi nimba ari se wa data yarakwiriye kuba sogokuru. Yabaga se wa data, akaba se wa data, nanje akaba data, akaba se w'abana banje. Imana ntigira buzukuru. Haraho bivuga hariya mu bitabo bya Mose ngo izaduheka, iduhekane n'abana bacu n'abuzukuru bacu. Imana ntigira buzu. Twese izigumika duheka ntizicutsa. Abamama y'umwana kuza aracuka umugongo akawusigira muri umunawe. Ariko umugongo w'Imana iduhetse twese uko tungana twese. Kandi maze kuturema twese ushobora kumbaza utese none ni gute tutasohokera imwe.
papa yarasohotse njewe nsigara muri imprimante. Imprimante ntimuyizi, uza wandika igitabo wasohora impapuro ntizisohokera rimwe, ushobora no guselekshona ugakuramo amapaje 5. Tuja tubikora andagasigara. Buriya twe twatinze muri imprimante y'Imana, ibisohoye basogokuru nyuma isohora nuko nanje canje igihe kiraza n'abana banje baraza, ariko twese irema yaremye rimwe ivayo. Imana ishimwe cyane. Inzego rero zo mu bwami bw'Imana zikubiye mu itorero. Hariho inzego z'uburyo bw'umuhamagara Imana yaguhamagaye, kandi Imana igeze ku muhamagaro wayo kuri wewe. Abantu bari mu kwibesha bakavuga ngo mu muhamagaro ngo barawemezwa n'ibintu. Reka nkubwire, umuhamagara Imana ishaka si ibintu byawe, ni wewe before. Imana aho kuguhomba yo guhomza, aho kuguhomba yo gukura mu kazi kaguhaga miliyoni nimba ibona ko kakujana muri gihanamu, ikaguhomza puruviko igureke pera wewe. Imana ni umutunzi. Ibyo tuja tuvuga ngo ko turakora ni bito cyane, kandi twari dukwiriye kwiga kuyumva. Ariko babiririmbye ngo inyanja itukura ibibonye igira gute? Igira gute inyanja itukura ibibonye? Bona ngo inyanja zitagira amatwi, ngo Abisiraheli ngo ubwo bazaga bene Yakobo gitare ngo babyagiyemo, ngo inyanja itukura ibibonye birahunga. Uzureba iyo filime, nyuma y'igihe Yorodani nayo ngo imenye amakuru, ngo iravuga ngo nubwo ntaza amakuru detaye, ngo ica inyanja itukura yahunze, iyo ngo ihunga mu kinyabufura ntiyama yiruka, ngo igenza umugongo. Umugabo w'imfura ntazaguruka nk'umwana ngo ahunge, ariko agira uko anyonyera asubira inyuma, ngo igenza umugongo. Ngo imisozi irahamagarana ngo mwamenye inyanja itukura na Yorodani mwe murinziki, ngo yo ngo iravuga ngo ntahwije, ngo izamura amaboko nk'amasekurume y'iki. Kiriya ni ikimenyetso mu gisirikare bacita oleme. Iyo uzamuye amaboko uba uvuze ngo ungire uko ushaka, imisozi ikora oleme. Imana ishimwe. Ngo kuko ububasha bw'Imana yacu twizeye bumeze, kandi Imana idukunda uko turi, ukundesha ntukaze ushaka kwisumbukuruza. Ni ukubabaza Imana, uku buriya Imana irema isi yayiremye. Nja mbivuga yari nka albumu. Tukiri abasore twagiraga albumu z'amafoto, murazibuka ninshi, ariko ikiryosha amafoto si ubwinshi bwayo, ni diversite yayo. Nta foto nziza nofata ngo ibe pose ni kubemwe imifoto 400, ngo iyo foto ugenda uhindura muri albumu ari usanga ntiwaguma ngo irebe. Ariko ikiryosha hamwe mba nicaye, ahandi nije ndahagaze, ahandi ndi kumwe na madame, ahandi ndi muri siporo. Suko kubera diversite. Imana yashatse kurema isi irimo diversite, irema abagabo barebare, irema n'abagufi batwebwe. Ntabwo ari igitaka cyayishiranye, ni ubushake. None se muri studio iyo bagufatoye ka passport babananiwe gushiramo amaguru, nuko bazi haraho kazakenerwa. Passport wazana ibirenge byawe n'ibivi byawe ngo nibabishire muri passport. Haraho passport ikenerwa. Imana yagize abagufi bishaka, igira abandi barebare bishaka, kugira ngo imererwe gute? Kugira ngo inezerwe, yenjoying album yayo. None mwebwe muri mukurakara ngo twese tugire pose imwe. Twese ngo Imana ikadushira mu mahirwe angana, ikatubwira ngo nimufe kuniringira. Zaburi zivuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'iki, ngo utabashaka kugira gute? Uko giye bavuze Siyoni ntubuzira aho itunganye, tuvuze mo Kigali. Mo Kigali sinabaye mu Rwanda imyaka ya kera cyane, sinde na mukuru. Ico nzi neza kuri Kayibanda mo Kigali yari hari. Ndabeshe leta ngo zihindura umurisho, Habyarimana yimiraho. Ibyo yakoze byose Habyarimana avaho, ngo agende
ubuyobozi buhari bwa FPR buraza mo Kigali gumaho, bahindura igihugu ngo kibaye icyongereza mo Kigali ngo muramaze ntaco bimbwiye, bahinduye idarapo y'igihugu mo Kigali ntaco byayibwiye, ingabo z'u Rwanda zije hanze mo Kigali ntaco biyibwiye, abubatse neza barasi nabi bagasenyerwa mo Kigali ntaco biyibwiye, abakora amanyanga igihugu bagahunga mo Kigali ntizahunga, kandi ntibaho ngo gushigikiye leta, ta leta ishigikiye ta nidashigikiye ntaco ziyibwiye. Umuntu w'Imana uwiringiye Uwiteka amafaranga akaza akaba nka mo Kigali ntamuhindura, ubukane bukaza ni mo Kigali ntibiyihindura, bakakuvuga neza. Ndimuzi ko barutwitse bigeze gusara bagatwika ibiti byose, na mo Kigali batwitse imisozi, ivyatsi birasha ibindi biramera, iragumiguma hariya yigeze ihunga umuriro. Abiringiye Uwiteka ntakija kibahindura, ntakija kibahungabanya, kubera kuko biringiye Uwiteka. Abantu barapfuze mu kwiringira Uwiteka, bakiringira abantu, ukamwiringira none nejo ejo bundi ukamubura, atagusiga agahinduka, siko bimera, atahinduka ibyo yagufashishaga bigashira. Ibyo turabivuga si general, ariko abiringiye Uwiteka. Nkunda bari abasore nsoza baravuze ngo mwami ngo ushobora kudukiza, ibyo byo turabizi ntitubikubaza, iyo information turayizi, ntitukubaza ngo se wowe bishobora, turabizi ko ubushobozi bufite, ngo ariko uramutse utanabikoze twebweho guhemuka turakureka wowe ugenda uhemuke wabimenyereye. Imana tibikibasha, mwebweho guhemuka nije wohemuka. Reka mbereke ngo abataga mwinkwi bakazana, ariko bari n'abanyabwoba, ariko gutwika abantu warundamwe amasitera 7 nk'utwika amatofari, nuwuhe muriro udahagije gutwika umuntu umwe kagira Imana. Ariko rero bakoze ngo batamwe ubwa mbere, batamwe ubwa kabiri, bongera ubwa gatatu, bongera ngo bagere ku bwa 7 n'umwuzuro w'Imana. Imana iravuga ngo ubwo mugize 7 ndaje. Iyo ukora inzi yo nimero yo 7 umushaka, Imana ngo iraza yicaramo. Nabo ngo baravuga ngo ko turabona 3 ngo ari kuwa 4 titwamumenye neza, ari kwiga ikebeki ngo arasa n'umwana wiki. Nashoje amaze nkunda ijambo nzasorezaho ngo baje kubakuramo, bavanamo bangahe? 3. Tibanavuze batu wa 4 yahiye tubonye ibishirirwa, bavanamo 3. Urya wa 4 cyagiye kuva burya n'ubu yavuye muri wa muriro. Niyo mpamvu tuza tubabwira ngo nuwaduta mu muriro kizimya moto aracyabamo, n'ubu aracyarimo. Yaravuze ngo ubwo aya mayera atangiye yo kuntera abana mu muriro sinzawuvamo. N'ubu nimushaka imuriro n'induru ngo abakozi b'Imana ngo bika abantu baradutamo, ngo muradutamo se kizimya moto arahagaze. Kuva burya n'ubu arimo. Yesaya aravuga ngo naho nanyura mu mazi ntazantembana, naho naje mu muriro ntuzantwika, nta yindi assurance nuko kizimya moto kibamo. Imana ibaha umugisha, Imana itugirire neza, Imana itugirire neza. Kristo yahawe itorero, ce n'est pas une institution iraho, ni institution ya Kristo. Kandi mu ijuru ibyakora byose, business ijisho riri ku itorero. Umunsi ryazamutse, abasomye igitabo cy'uwitwa René Pace yaravuze ngo uwo munsi ayiwe ngo Kristo nakora parade n'itorero, ngo abamarayika bazareba bavuge ngo natwe tiwo duhaye amahirwe, ngo ababwire ngo ayamuhaye mubona yabanjirijwe n'intambara. Nja nkunda kubigarukamo birya muja muvuga ngo abamarayika baze ese abamarayika muja mubashimiki ko tubaruta mwuka gira Imana. N'abari abahanuzi bo mu isezerano rya kera ngo bifuzaga igihe turimo bakakibura. Buri hari ibintu bakoze muza mwifuza, ni nk'umuntu none wo kwifuza ngo umwana we zigeseraye. Serayi ntimuyibuka mu Rwanda? Ubu ninde wakwifuza ngo umwana wigeseraye?
turashaka ngo dusubire ngo tubone imbaraga ngo za Eliya zo kumanura umuriro. Ese ubu Imana izimbaye tuvugishije ukuri ngahagarara aho mfite imbaraga z'umuriro tumusenzura hanashe abagabo 8 bagapfira abagore babo ntibansinda abasambanyi 10 basambanye muri ku kwezi nibapfa bagahirima banyina na base murabona ribi tamfata bane Zebedayo babibwiye Yesu batereka tumanura umuriro dutwika bisamariya ngo arabareba ngo ntimuze umwuka barimo suwanje ubu turi mu gihe bifuje turi mu gihe cy'ubuntu turi mu gihe tubwira Imana turi mu gihe turarana n'Imana turi mu gihe turara mu ijuru turi ku isi ugasubira ngo ibiki bacungujwe amaraso y'igiciro turi mu kuboko kw'Imana. Imana ibampera umugisha kandi Imana ibagirire neza. Amen. Nimureke dusenga Imana tubone gusubiza umuyobozi ijambo. Mana turagushima kuko wagize neza ukaduha kuba ababwami bwawe abaragwa mu bwami abana bo mu bwami abana bo mu bwami inshuti zo mu bwami abirata ubwami abarota ubwami abagendana ubwami abaproject ubwami abiyumva mu bwami tukagenda nta funwa dufite. Icyubahiro ni cyawe ureke tubuyoboke kuva ku nzego nto tugeze ku rwego rugushimishije tugere mu mazi atakwambukwa n'uwo ari we wese kugira ngo tugirirwe icyizere dutumwe no mu mahanga. Nsabiye umugisha abayobozi b'iri torero, nsabiye umugisha abadiyakoni b'iri torero, nsabiye umugisha protokole y'iri torero, nsabiye umugisha abaririmbyi b'iri torero, nsabiye umugisha abapapa n'abamama b'iri torero, nsabiye umugisha finance y'iri torero, nsabiye umugisha abarwayi b'iri torero bakire mu izina ryawe, nsabiye umugisha abafite intege ngo bahabwe imbaraga, nsabiye umugisha abatumva ngo bumve kugira ngo ijambo ryawe ryazere gikore. Ndaguhimbaje ko wabanye natwe kandi dukomye amashyi yo kugushima kuko uri Imana yacu. Amen.